Niriho neza bafite inkuru nziza. Inkuru nziza bafite rero nuko muri Action Driving and Language School ushobora kwigisha indimi nyinshi kandi mu gihe gitoya ukazivuga nkaho uvukiye muri ibyo bihugu by'izo ndimi. Si ibyo gusa. Ko muri Action Driving and Language School niho hantu honyine ushobora gutsindira provisoire mu gihe kitarengeje iminsi 10 gusa. Iminsi 10 gusa. Urumva utari kubyumva neza, urumva ari ibintu bitangaje. Urumiwe? Ngwino nawe ubwawe utsindire provisoire mu minsi 10 uzadutangira ubuhamya. Murakaza neza muri Action Driving and Language School. Mutugane tubafashe. Sha. Umva gatonge none. Muraho. Turaho nyine mutureba. Ego ku mwami Yesu. Kubyukanye mutima mubwo namahoro. Ubwo surumva haba hari amahoro mfite umunabi. Vuse ko nayo kandi ntukabose ubusa. Yee mumbabarire. Sinengamije kubakina ku mubyimba. Nuko rero menye ko bimenye utinze. Ko so kukinira gusa gwana ubyina byinye. Mumbabarire nanone da. Ubusanzwe suko neye. Hanyuma ko warumamagaye wancakiraga iki? Eh, nari ndi hano nshaka umuntu wanye gahunda gusa namubuze. None niba wambubuze bakubwiye ko ari njye ushinzwe gushaka inzererezi. Ariko se wagamije umutima mubitwa ganira koko. Mwana haganira abahaza na karanganya amabuntu. Ushobora kuba wayobeye ku muntu kuko singiye washakaga. Ahubwo se washakaga nti. Nyine inaha hari umugabo witwa Berisi bari bandangiye rwose. Utuye hafi ya gasoko. Niwe twari dufitanye gahunda. None se banakubwiye ko ndi umuhungu we kuri kumumbaza. Ariko se musore wavuze neza. Nanjye singiye ni igifu cyanjye naho wowe Rarisi wawe we ntawe nzi. Ariko hano ufitemo 500. Umundaje nakitanya guha. Yebo nanjye sinamwibuka pe umuntu ushakishwa gutyo nk'umusarane wo kwa muganga. Hejuru ino te 500. Wenda ari nka 2 napfa kumwibuka. Ariko hano ufitemo 1000. Kizone hano. Gaho nyine mundangire. Okay none umuntu kwamuhepfo. Ni hamubura uhituza mukana rugo. Naho nuhamubura. Ubaza abantu bose urubuza kunyura ko. Numva makuru yatuzuye. Nuko nawe atanze amafaranga atuzuye. Ngakiri iki ni 1000. Ariko mundangire. Harya cyo cyane sa makuru? Yego, amakuru yangeza kuri Wirarisi. Oya ibyo twumvikanye na makuru si ibyo aho yakugeza. Okay, nacyo. Ngaha makuru ya Medwe nakwishyuye. Rero makuru mfite nuko Wirarisi na namuzi ari n'ubwa mbere mwumvisha. Ushobora kutari na muzima. Ngaha nsubiza amafaranga yange rero. Oya nanga ukigiruka ibyo yari. Cyo washakaga na makuru kandi nanjye niyo naguhaye. Gusa ngo yafashe iki? Oya ibyo nibindeba kuko icyambere na makuru. Ahubwo siko umuntu uhagayitse hejuru ya Wirarisi. Ugura mushakira amahoro? Na amahoro da. None se nimba nacyo bigutwaye, bigutwaye iki nange wansaranganyije kuri ayo mahoro? Oya birakintwaye kuko singombwa kubikubwira. Nimba atari ngombwa rero nisubiriye guhereza abafundi banjye kuko kapitana agiye kunkata hejuru yawe. Ariko se koko tutabeshye, wera se no muzi. Ako se wona wera se kurumva mwabaye nka bote n'umuntu uko. Uwo wera se yakwibye. Oya. Yagukubise se? Oya. Yibura se yagutereye umugore nda? Oya yewe. Yakwiciye se? Oya ariko. None se yakurukanishije ku kazi? Ah sike nakubwiye ngo ya kandi yumbaza menshi. Aho bisigaye nawe ubyimenye. Oya oya garuka. None se ko wera kazi nani mfite wagakora nka guhe? Hanyuma ko nakoraga akabari wowe ugakora. Oya gusa nshaka kuguha akazi wakora ugahita ukirira mu tewemi. Umva sha imitwe nk'iyo ngiyo nyumvishije kenshi si uri uwa mbere ubimbwiye. Ahubwo njyewe tubyaranyuka. Mira shero zemera. Sana sinye pa fa sana. Basinye hehe ndakurira hehe biro yanyu kurira hehe. Nzajya nkura kahe kazi. Mu gitondo cyangwa nzajya nkura nimugoroba. Mukora mu ntara cyangwa nzajya nkura mu mucyo kigali. Tuza tuza shaka zugiye ukora gukoroshye. Nuko cyo umuntu? Oya. Ubushe mutase. Wapi? Sana nsingiye ukugira miliyoni sharo. Boss. Igifundo cyikorera gapita pu narwo nzagaruka bara kukisika miliyoni 5 wakira nazo zana ntsinye akazi ugiye gukora uzagahemberwa nyuma y'imyaka 5 shaka abandi bagakora njye mise nkavamo pa imyaka 5 yose eh twagira ngo ngiye mu gipadri suri nzaba nkora iki nyine iki ugiye gufunga imyaka 5 mu kimbo cyanjye bose harya ngo urashaka kuduhemba ariko suri kujyayo ngoma no mwakuwa wakazi na ugenda ufunga urabyumva ute ni ngo miliyoni 10 eh
kwari atara aho ngaho usukore mu hektare yo murima sha cyane rwose ahubwo wemera gufunga utwa kadutanyo gusa usaka kuri boss ahubwo se buriya ku kwezi kurira ngahera 75 tekereza ibi 75 kandi ukubye no mwaka ni 1900 wakuba ni imyaka 5 akaba ari miliyoni enye urumva kandi zo miliyoni enye waguzemo indaya waguzemo ingurube umbese wana CPA wasinze amafaranga yose wayangije kandi nta numuntu gusaba wibere muri gereza ariko uwemeye imyaka 5 gusa urumva wazasohoka muri Big Don urumva amafaranga ari hariya nta muntu yafata kandi nzajya nkugemura no muri gereza ahubwo wowe gwino usinye apisha goma nibyaho okay ndagwa 15 noneho eh hektare ni gice sha wapa ariko urabyumva gute ngo miliyoni 20 urazo kinya kuri miliyoni 20 z'umuntu sha ahubwo si police igeze iza kumfata ariko se urashaka gufunga utazi n'icyo uzira ibyo si ngombwa icyangombwa ni hektare zanjye ebyiri nzaza ndeba okay menya ko ugiye gufungwa ariko uzira ikirego cy'ubwicanyi ikiza njyewe nuko ntawe nishe hanyuma nimba uri guhakana kutishe ubwo urumva nzaguhemba iki nako naramwisha ndabyibuka ego ukuntu namwisha ko namwisha nabi uri ibyo wibimbwira uzabibwira umucamanza umva ahubwo umubwire ejo tuzajya mu rukiko wemere ko wishe umuntu wazahita gukatira imyaka 5 ariko tuzatukugemurira tukwiteho no muri ayo mafaranga wasinyiye tuzaba tugerageza tukuzanira ku mafaranga kugira ukoreshe muri gereza umere neza icyitonderwa uzara mu kujuri cyangwa ugafungurwa iyo myaka 5 itageze amafaranga uzahita uyasezera ndabyumva rwose ni ugufunga ubundi ngafungurwa nkarya yanjye nibyo ubundi ukemera akagushinja ibyaha byose nawe ukabyemera ubundi nyuma y'imyaka 5 ukaza ukifatira ipinda ryawe ako rero ubu umayemo makeya yandi uzayame nsoje ndaba ngo uhaye nka miliyoni imwe ariko kandi uzabona ufunguwe ndakurahiye ndakize harya ubundi ngo bazamfunga ryari ejo uzajya mu rukiko ako se fandi ko ndi kwidegembya kandi narisha umuntu nk'ubwo mu maziti mbasha mukamfata kuri gukina na hektare ebyiri z'umuntu ushaka aha turi ku rukiko rw'ibanze rwa mo Kigali turi ku isaha y'isaha 4 n'iminota 15 twaje gukurikirana urubanza rw'umugabo ushinjwa kwica umwana w'umukobwa byaciye mu bitangazamakuru byinshi amakuru aravugwa ariko bari barabuze uwo muntu byashize uwo muntu aramenyekana ubu ngubu dore ngo uyu araje reka tumubwire biravugwa ko wishe umuntu muramwishe se ko kuba mwishe gute aramujwigirije da ugira ngo se ngende akina naho uburyo namwishemo bwo namuriye utunwa kugeza apfuye cyutu yishwe nize nese kutari wabimbye ibyo ntabwo bikureba okay nyine naramwishe inaramunize kugeza apfuye eh biravuga ko wishe umuntu ukanamufata no ku ngufu ese nibyo koko narorebye mbona afite tayite amashyushyu bandavuze ati rero nk'uyu mukobwa ntago yancika mbandavutuye da ese koko uwo mukobwa wamwishe wenyine cyangwa harabandi babyishinye nyuma mwafatanyije oya nawe twafatanyije kuko ngiye nyine nabikuze ngiye nyine waraho twafatanyije mu mubonye hanga kuko ari amafaranga ngomba kwa ryo nako eh nako nyine mwana nyine tunamwishe ngiye ngiye nyine tuna wundi twafatanyije ah none ndagira ngo nkwibarize ibyaha waba uregwa cyangwa se ushinjwa waba ubyicuza ntago mbyicuza nyine tunose ndicuza ibiki wowe wakora ari amafaranga uko byicuza nako nyine tunu mwana twigendera fondere ku nyinzi uragira inama cyangwa abafite ibitekerezo nk'ibyawe byo gukora ni iki wagira inama nabayo wagira inama iki abantu bashaka kuba gira igitekerezo nk'icyo niba bo bifite inyungu bose kandi babonye abana afuta uri amani bazajya babikora mwumve imbere mwatubwira ariko tangira ubanza rero mutuze nyakubwa wa perezida w'urukiko uyu mugabo mureba ahangaha rero ndamushinje kuberisha umwana w'umukobwa amunize pakashize mu mwuka iyi niko byagenze pe avoka wowe urabivugaho iki nyakubwa perezida w'urukiko uyu mukiri wanjye rwose ararengana nta muntu yigeze yica ako urukiko ufite ubwenge uratekereza ngiye nemera ko arisha umuntu ukabihakana ngiye nesha umuntu ndabyemera wacyo uvuga ibintu se ariko se wowe ko naje kukuburanira ukaba utangiye kwemera ibyaha ubu sinumva n'abandi hano nkore iki nanjye sinzi icyo uri gukora ahangaha kuko ngiye kugeza ubu ngubu ndi kwemera icyaha perezida w'urukiko urahita ngiye nisha umuntu ndanabyemera naramunize ndamujwigiriza sinzi impamvu rero nkeneye kino kigabo ahangaha mwambabare mukamfunga ko nemera icyaha koko bishoboka bite si kuba barisha umuntu ukaba uri kwemera icyaha utagoranye kandi ubizi ko ibihano byo kwica umuntu igihano cyabyo kiremereye nyakubahwa perezida w'urukiko umutwe wihanganiye rwose uyu mukiriya wacu yacanganyukiwe ariko rwose ararengana
kuko mfite n'ibimenyetso byemeza ko arengana ariko nange mfite ibimenyetso byerekana ko narengana hakinyiko si imitsi zabaye zite umuntu aremera yuko yishe umuntu nyene ko umuntu atari imyaka 5 yange bikarangira he hari kimenyetso kirenze vutu nakoze yakuba preze urukiko rwose wende mukiye wanje yakoze vutu vutu ariko nawe wavutu unavutura hakuburana na vutura da nkanga ati imyaka 5 mirirange ubundi bikarangira Gutya umbona nta kantu kari ngiye kugeza ubyananyo biri uzikunje nabuze nicyo kumushinja ibi bintu ari bakagambana cyangwa se ni rusko mwigira numbabwira uko tubigenze tuza cha wisarare kujya kuryishanyo kiza nuko nzagaruka mbarusha amafaranga nyine Perezida w'urukiko ndagira ngo numize umuntu mu rukiko azagira icyo mubaza. Mubwiraze watambuka kazano. Urarahira ko ibyo ujya kutubwira ari ukuri koko? Yego. Uzi ko kubeshya urukiko byakuviramo gufungwa? Ndabizi. Uyu mugabo uramuzi cyangwa nawuzi? Ntago muzi. Ese ko bivugwa ko yanize umuntu ureba? Ese koko nibyo? Yego koko nibyo yamunigishisha umugozi ambo igayo ndayarya ngo nako barabamfunga ndabizi ukuze cyane kubwo ubuhamya bwawe wasure kwicarira hariye nyakubaho president koko biragaragara ko uyu mugabo yishe umuntu kandi hari nabatanga buhamya mwabyiyumviye ndamusabira yuko mwamufunga urakoze avuka wora bivuga iki nyakubaho president w'urukiko reka nakina afite ikintu cyo kurenzaho ngiye kandi rikwemera icyaha nyakubaho president w'urukiko uyu mukiri wanjye ndi kunga ariko kunyunganira unyunganira iki watashukirye wakuri he waretse bakamfunga ubundi watashukagenda ukipfumbatira umugore ukanavutura mwana ariko umuntu uri kuvuga koko wamwiciye hehe he wamwiciye hehe hari ninjoro munigira kumanda niho namusize uwo mukobwa turi kuvuga ko yanigiwe mu nzu ubundi namunigiye mu nzu mbona kumusohora hanze hanyuma se nimba waramunize wamunigiye mu kahe karere sikibyo atabinsabanuriye ariko namunigiye muri kano karere kacu ka Nyarugenge urabeshye kuko mukobwa yapfire mu karere ka Ruhango nyakubaho president rero w'urukiko biragaragara ko uyu mugabo yitiriwe umwicanyi ariko nk'umuntu wizanye urukiko ruvuga ko ruhana umunyabyaha rero nk'abamusabiye imyaka 25 kuko yizanye sha ngingahe yego sisinge wamwishe banyishe ndarengana pe bindutse gute se kandi tuzi ko rero wamwishe avuka mbabara umburane n'ukuri ko imana baranyishe zibyo dore n'uwanyishe nguri avuka nireje jambo rya nyuma wongera nyakubaho president w'urukiko uyu mushenzi rwose ndi kuburanira icyakira muhamya ni mu mfungo oya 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 usaba avoka mpambabare kuko ubwo kuri imana kwa shitani patino urashinjwa ibi byaha bikurikira icyambere kwica umwana w'umukobwa umunize icyakabiri kubeshya urukiko icyagatatu urashinjwa gukinisha abakozi bahawe akazi na leta rero urukiko rugukatiye imyaka imyaka eh no kwizigiza wowe none ngiye gukateye burundu